reka tubifurize ibihe byiza bakunzi ba Bizaza TV Rwanda kandi tubifurize igitondo cyiza cyo kuri uyu wa kabiri mu kwezi kwa 9 cyangwa se ukwezi kwa Nzeri mu mezi y'Ikinyarwanda umwaka we umwaka 2024. Ibihe byiza rero mwese aho muri hose, nizere ko mwese mwabyukiye mu mirimo yo gukora, yabakora imirimo ya online cyangwa se online marketing, abakora imirimo ya leta, abikorera, mwese aho muri hose dukomeze kwifuriza ibihe byiza. Nk'ibisanzwe nitwa Eric Nshimiyimana, iyi ni Bizaza TV Rwanda. Muri iyi minsi rero hari ikibazo muri social media zo mu Rwanda, nifuje kubagezaho iyi nkuru imva n'imvano y'ibiri kuvugwa muri iyi minsi muri social media. Nuko hagati y'umugabo ukomeye witwa Yago ndetse na Jihad, umuriro ukomeje kwaka hagati yabo, aho bakomeje gukoresha imbaga nkoranyambaga nyinshi cyane bakora nk'icyo bita ihangano cyangwa se guhangana, kubera ko ibyo bakoze, ibyo bavugwa, ibyo bashira hanze, kubera ngo amashusho y'ukozasoni byabaye nk'intwaro hagati yabo. Murakoze cyane rero. Muri iyi minsi hari icyo kibazo gikomeye cyane, kuko uwitwa Yago cyangwa se Yago Pondat muri iyi minsi tuvuga ntago ari mu Rwanda, yasa naho yahunze. Jihad nawe amashusho yasohotse hanze agaragaza uko ateye n'ibyo yararimo, bigaragaza nko yari ari kwikinisha, nawe akomeje kuvuga menshi ku mbuga nkoranyambaga. Ese ubundi uyu muriro wakomeje kwaka, iyi ntambara hagati ya Yago ndetse na Jihad, ubundi bikomoka he? Ese byatangiye ryari? Komeza ukore subscribe, ukore share, maze wumve ibiganiro byacu bya buri munsi, yabiganiro, ubushakashatsi bucukumbuye, science, ibyegeranyo cyangwa se documentaries zitandukanye muri politique ndetse imikino n'imyidagaduro, byose tukugeza hano kuri Bizaza TV Rwanda. Rero nawe winjiye mu muryango mugari wa Bizaza TV Rwanda, umeje kuboha ikaze no kuguha ibyishimo kugira ngo umenye amakuru. Burya ejo niwumva amakuru yabaye, jya umenya impamvu yabyo. Rero byafashe indi ntera hagati ya Uzabakiro Spiri uzwi nka Jihad ndetse na Nyarwaya Innocent uzwi nka Yago Pondat ku mbuga nkoranyambaga, nyuma yaho Yago ashyiriye hanze amashusho y'ukozasoni ya Jihad, akanahunga igihugu avuga ko hari agatsiko k'abantu bashaka kumwica. Niba muri kureba neza hari video amaze iminsi yarasohoye hanze, ndumva igiye kumara hanze iminsi 3, maze kugira views menshi cyane, ibihumbi n'ibihumbi. Uyu mugabo yaragiye asa naho akora ikintu cya big energy operation, cyangwa se gushira amakuru yose hanze, aho yavugaga ko yicaruhozo amaze igihe akorerwa agomba kwishyira hanze byose. Niba mwarabonye video ye, ariko naturuze kugerageza tuyibasharing kugira ngo mumenye amakuru yayo. N'amashusho rero y'ukozasoni ya Jihad yashyizwe hanze na Yago mu ijoro rishyira kuri wa gatanu tariki ya 29 Kanama, ayaherekeza kandi amagambo agaragaza ko ari we wayasangije abamukurikira. Yago rero yashize hanze ayo mashusho ayavunyishije, ayakuye cyangwa se ayanyishije kuri Instagram yiwe ya Yago. N'ubundi icyakora nyuma aza kuyasiba nubwo yari yamaze gukwirakwira hose. Urabizi ko imbuga nkoranyambaga akantu gato upfa gushiraho rwose mu gihe kitarenze umunota umwe kaba kamaze kugera ku bantu benshi cyane bashoboka. Bamwita Mr. Agaba Safari aka the God's favorite. Muramuzi. Murabizi ko kuri Yago TV show tugira agace kitwa My Hustle, Your Hustle, Them Hustler dede. Uyu munsi Safari murabizi ko amaze igihe yibera muri Canada, ariko amaze none ikindi gihe gitoya amaze kugaruka muri Afrika, hano ku butaka bwa Afrika. Safari Agaba uyu munsi namuguye gitumo, namusuye. Yo Champion CEO. Hey, Yago. Yo. Cool, man. Good. How you doing? Not bad. You good? Bad. Yeah. Yeah. Ndabona inyuma hari ingabo ze. And Shania. And we are the God's favorite. Yeah. Twinjiye mu muryango wa Safari, by'umwihariko mu nyubako afite hano
ni amaparitema ari ku rwego rwo hejuru cyane turifuza kuganira nawe uyu munsi mucyo twise My Hustle. Mr. Agaba Safari, you're welcome on Yago TV show. Mu rugo iwawe banyarwanda baragukunze n'ubu ngo hari program irimo kubategurira zigomba gutambuka kuri Yago TV show mu rurimi rw'icyongereza ariko ndagira ngo uduhe karibu mu rugo. Ndabatumiye. Hello. Ndabatumiye karibuni. Rero hano ni mu rugo iwacu, hano ni muri My Hustle. Turi mu gace ndagira ngo uyu munsi abantu baze kumenya igice turi kumwe nawe Safari. Turi mu gice cyitwa My Hustle. Hari byinshi wakoze. Uyu munsi ufite angels, ufite abamarayika iruhande rwawe, ufite Shania, ufite Shan, ufite Shema, ufite Shema, umuhungu wa Safari muramwibuka ejo bundi yakoze ubukwe Shema. Ejo bundi dufite ubundi bukwe mu kwa 12 niba ntibeshye bwa Shema. Aba nibo bana bwa Shami, sorry, aba nibo bana batoya Safari ifite. Mwana atari aba angel, ntago mbona ko ari angels mwebwe, angels zigendera angels urumva uyitwa Shania. Wenda mu myaka ingahera nawo tuzaba dutabwa uyu nguyu nakurikirana Shania. In the name of Jesus. Uyu munsi turi kumwe nawe rero muri My Hustle. Hari ingendo nyinshi wakoze, hari ibyo waciyemo, ariko kandi uyu munsi hari n'ibyo ushima, hari ibyo uvuga ngo hari ikintu cyatumye wiyita God's favorite. Ku by'ukuri God's favorite ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga uba wikuye mu bandi bose ukumva ko Imana igukunda kurusha abandi bose, kandi nawe ndumva uri God's favorite. Wowe ugomba kwiyumva wowe ku giti cyawe, ese ku by'ukuri ubona Imana yakugiriye neza mu buryo budasanzwe ku buryo wita God's favorite. Kandi nimba utari God's favorite ubwo nanone uzicupa n'Imana. Ubwo rero hano uko bimeze turi Muyenga Kampala, ndashaka kubatembereza. Hano ni mu rugo iwacu ariko ni mu rugo iwanyu. Sinshaka ko nimba uri Bugande uzatakara. Ngwino hano hari icyumba, dufite ibyumba bihera ku madolari 50 ku munsi kugera ku madolari 200 ku munsi. Bimwe si birarangira, turacyari mu ntambara nk'izabandi zose, ntago turarangiza. Muraza ko ntago byoroshye. Niyo mpamvu ndashatse ko tuza kugana muri My Hustle. Uyu munsi kumva ko nubwo Safari afite inyubako ingana gutya akumva ko bidahagije, ngo kuri kamera Valence araza kubereka ino nyubako ni inzu nka zingaye zigeretse. Ntabwo ari ibintu bishoborwa n'umuntu wari we wese. Come on agiye kutuganirira My Hustle cyangwa se His Hustle. Ni mu gace twise My Hustle kugira ngo tumenye kugira ngo ino nyubako yuzure bigeza cyangwa ahigeza uyu munsi. Ahigeza ntabwo yarangira, irakomeye cyane. Byamutwaye imbaraga zingana gute? Kuko we hari izindi imbaraga kirimo kuyishyiraho, ariko reka tubanze tumenye imbaraga byamutwe none kugira ngo ibigeze aha ngaha. Twinjiye muri Safari's Hustle cyangwa se mu byuya, mu mbaraga, mu gukora, mu kudacika intege kwa Agaba Safari. Hano ni ahantu ku by'ukuri nuko Imana iba yarakugiriye neza, ikagufasha, igaguha byinshi, ariko bimwe bikajyana na benshi, ariko bakagusigira duke. Ibanga nuko wagira amahirwe Imana igakuha n'ibyo abajura bari bujyane. Kuko hari igihe guha duke none abajura bajyana ugasigarana ubusa n'ahandi. Urabona nk'iyi nzu hane hagaze, ku by'ukuri nakubeshe ni nayo nyubako ya Valence abereke iyo nzu yose guhera hasi kugeza hejuru. Turakomeza kuganira guhera hano turi n'ubundi kuzamuka. Ibibazo ni byinshi tugomba kubaza no mugabo kuko hari benshi agiye gufasha. Mwebwe murimo kureba kino kiganiro, mwebwe mutekereza mufite dream house. Hari abantu baba bafite dream house mu mitwe y'abavuga ati na penthouse hejuru maza kuyibona ikiri mu kazi, ariko uko bimeze ndashaka kubwira gusa ko ugomba gutinyuka. Birashoboka ku muntu wari wese ugomba kumenya aho uhereye hehe, ariko ugatinyuka no kwipasa muremure, kuko ntabwo uvuze ngiye ndiki kugira ngo nubake inzu nk'ingi yago wayubaka, ahubwo ufite n'amahirwe ndori kuba wanahereye ku gihe cyiza. Igihe cyiza no kuvuga iki, hari n'amahirwe y'akazi. Amahirwe burya y'umunyarwanda kubona akazi muri minsi biroroshe kurusha umunyarwanda wa kera. Urumva mu myaka nka 30 ishize usubi inyuma n'uyu munsi u Rwanda hari akazi kenshi washaka gukora, kubera hari amahirwe ko hari umuriro, hari internet, hari imihanda. Ibyo bintu byose burya ikibazo kihari nuko umuntu umuha isuka
ariko namenye ko wamuhaye isuku akirirwa yicaye ku muhanda gusa ngo ari gushaka akazi kandi akazi agafite muri we nka opportunities abanyakigali cy'abanyarwanda bafite kubera his excellence kuko yaratubrandinze urumva mpuzamahanga ku buryo uyu munsi ngo ndi umunyarwanda urumva ubu ngubu nta kintu umunyarwanda agomba kwishyuza uriya musaza yakoze akazi ke arakarangiza noneho n'impumyi irabibona turi Buganda se imihanda twakiyemo se wayibonye wari ukomeje kuvuga ngo aha hantu ino nzu iteretse ahantu ari naho duhera kugira ngo ubone kino kibanza byatangiye gute ese kino kibanza wakiguza amafaranga ngaye niba ntacyo bitwara ahantu nkubwiye ntabwo zashize imyaka igera imyaka nk'iringo 8 imyaka 7-8 uguze hano hantu uguze ahantu nangiye kubaka yibaza ukimara kwagura wese utangira kubaka natangiye kubaka kugeza n'umunsi ndarangiza n'ubu uracyubaka wow inspiring story n'ubu ndacyubaka no kuvuga ibyo mbonye abarimo sima abarimo ibyo ngomba kugaburira abangaba urumva rero nta nubwo irarangira uraza kureba hari byinshi bitarageraho bigera imyaka 8 ukimara kugura hano imbaraga byagutwe rero kugira ngo ugure hano kuki ariho wahisemo kuko hari benshi batarimo kureba neza ahantu turi ariko ahantu turi ni location ituwemo n'abakire iyi ni Kibagabaga Nyarutarama nuko twahagereranya n'i Kigali ahantu turi rero nitugera hejuru nibwo muri bone amazi Safari atuye hejuru y'amazi ku buryo uhita ubona amazi hakurya yawe mwumve agaciro ka hano hantu agaciro waguze hano ahantu ibaze mu myaka igera hafi 10 nihaguze miliyoni 550 z'amashiringi oh my goodness miliyoni 500 no nakubwira ari nayo mahigo nshaka kubwira abantu uzi miliyoni 550 aho nazikuye naguze ibibanza bigera nka 4 bigura nka miliyoni nka 15 12 7 wow no ngiye kuko ngira ikibazo egekaho hariya nta kibazo ngira ikibazo cyo kubika amafaranga kuko nyenze kuryoherwa n'amafaranga aho nyafite ari ukuntu nshushe ubwo urumva ari abantu duhuje ibibazo urumva hari abantu benshi duhuje ibibazo nk'ibyo ngibyo iyo ufite amafaranga hari ukuntu wumva ushyushye natwe nuko bimeze hari ubonye amafaranga aragushusha ugatanga gahunda utari ufite tureka mindure intebe reka mindure televiziyo ariko ukibagirwa kuri mu nzu ikodesha urumva noneho ikintu nakoze ngewe nirinda gutunga amafaranga je n'ubu ngubu mafite amafaranga y'ukurya aha wenda nk'amafite ni amahirwe ngira na credit ngira ngewe nawe credit nafashe ibintu niyo mpamvu ubona bitarangira kuko naravuze urabona hano nk'ikamara ushobora gufata credit none wayifata banki yonyine ikagushishamo kugira ngo izajyane izo ugasanga noneho barayinayijyanye bagushizeho ngo barakwishyuza nka biliyoni 8 cyangwa 10 cyangwa 20 ubwo abantu mufata credit mwumvireho ari tuzahura n'abantu bafashe credit bikabagendekera neza ariko kandi hari n'abantu baba barafashe credit ntibibagendekere neza sibyo credit icyo nakubwira wa muntu we abantu benshi ku by'ukuri nasaba leta ko yakwegera abaturage ikabigisha credit icyo bivuze ntabwo ari amafaranga ageze mu ntoki zawe rero guki kenshi na kenshi ahita agera guki ntaho baguhaye miliyoni 100 kuri banki ntagire umuntu uhura nawe mu nzira ugera mu rugo utafite nta nubwo zagera 10 kuko imibare bayingiye mu mutwe ibyo uri bukore kandi usanga byinshi ari biganisha ahantu uri buhombera hari umuntu kuvuga ngo mfite inama ari nk'abakozi mfite kumba arashaka kugira inama uvuga ngo bose ndashaka kugira inama uzajya ukora amafaranga menshi nkabwira wa muntu wenda byumva koko ariko nkurikije akazi ukora n'ibyo kamazeho nimba utaranashoboye kubaka byibuze waguze igare nta n'igare ufite inama ungire niyihe unkoreye imyaka 20 nta n'igare ufite urumva rero ugomba no kumenya inama umuntu kugira inama ntukemere umuntu wari wese kugira inama ari nayo mpamvu abantu benshi bayobye ari nayo mpamvu cyaka Shani ya Nashani ko baza kuvuga kuri Software Canada Academy aha dufite abanyeshuri bagera 500 kandi babonetse mu gihe gito dufite abanyeshuri 500 n'ubu aho mvugira none aha hari abari kwiga muri classes reka none nabonye mu Rwanda ibintu byose bishishaka kugira ngo usobanure reka ndebe neza naba nibeshe n'umubare bakavuga ngo narabeshe nibangahira 570 aba ni abanyeshuri 570 aho mvugira ubu ngubu bari kwiga dufite teams designinga AIs tukadesigninga ChatGPT biyo va kuri ChatGPT zo ni utuntu twimbere kwego tujya muri AI back end wow data mining wow kavuga uti
mu Rwanda abantu bakanikisha imodoka ni bangahe mu mezi 3 ashize kuburyo wabona beta nk'iyo ngiye. Urumva rero nibyo Shani na Shaneya nibyo twirirwa twigisha kandi muze mwige n'ubusa. Hari abantu none ikibazo gihari, urabona dufite ikibazo cyane gikomeye cyane, dufite amahirwe ariko ntabwo tuzi ko tuyafite. Ahubwo usanga uzi nk'abanyeshuri bamwe muri iyi minsi cyo dupfa ko ariko nishyuza kubutishyuza amafaranga. None se Safari ufite ize gahunda se wakwize ko ngwaha information none bigira kuri platforms nishyura amadolari arengeje 1000 buri kwezi. Ubu nashaka kugirirwa neza akajya atangira kujya kubaza impamvu arimo kugirirwa neza. Nje ndakubwira ngo kubera iki murimo kungirira neza nyine urabona teams ziriya zose mbanisha whiteboard zose nishyura 1000 cy'amadolari ku kwezi kuri Microsoft bills ndaza kuzikwereka. Ariko kubera ko mfite vision yo kuvuga ndi kubona abanyeshuri abana bize mu Rwanda no mu bindi bihugu, dufitemo abanyanigeria, dufitemo South Africans, dufitemo abantu benshi batandukanye. None abantu bose ukabona bose bafite inyota yo gutera imbere, kandi none wajya kureba ugasanga umubyeyi na leta bakoze akazi kabo ko kubajyana ku ishuri. Ariko bibagirwa ko abarimu babahaye ntabwo bari bazi isoko ko riteye. Ntabwo wajya kwigisha amafaranga utarigeze uyatunga. Kuko umuntu watunze amafaranga nawe uyigisha muri ku ishuri muratandukanye. Numva rero hari gihe abantu bayoba ukumviriza umuntu niba kubwira nimba nakugira inama yo kubaka birumvikana biragaragara. Kuko nzi nakugira inama y'ikibanza muri Kampala kigure hano hubake gutya kugira ngo ubone icyangombwa nyacyo nayangaya. Umuroya nakubwira ngo nayanga uzagira ubwoba. Uburyo bwinshi bamaze kunyiba. Uburyo bwinshi bamaze kunyiba. Yego. Ni nayo mahirwe nshaka kwigisha abantu kugira ngo ibyago nagize nazahura. Kaba tunahagaze hano twagira ibyo tukubaza kuko hari ibyo twifuza kukubariza hano. Hanyuma icyo gice cya Shani na Shaniya turaza kugira igice cya Shani na Shaniya muri iki kiganiro babasobanurire n'abavukanyi. Uyu ni Bucura, akaba Bucura bwa Safari n'umudamu we. Hanyuma uyu nguyu yitwa Shani, ni umuhanzi wa Danji Mujene. Uyu igihe cye kizagera bakopita imiziki. Uyu nguyu noneho ngo yashakaga kuzakina kaci. Turaza kugira umwanya wabo babasobanurire neza. Hano turi mu cyitwa My Hustle, turi kumwe na Safari Agaba. Aba n'abana be bamaze kugira abantu 570 bari kwiga barimo kwiga batishyura kandi nzaruhuka ariko ubonye akazi kakuhemba byibuze $5,000,000 kuzamuka. Asante sana. Ariko birashoboka kubera iki? Why? Sinzi murimo kubyumva ibyo birashoboka. Reka twinjire kubera ko akavura karimo karagwa, hanyuma dukomeze kuganira. Kariboni hano harimo abantu batandukanye. Yego. Iyi floor ya hasi yafashwe n'Abanyamerika. Ubwo rero bazanwa abakozi babo sinzi bakuye mu bindi bihugu. Uraza kubona abantu bose irarangiye nivo yose irarangiye. Uraza kubona nimugora barasohoka, nibwo basohoka bakicara aho ngaho kumanywa birirwa mu nzu. Hano hose barafashe. Nibango hano hose hararangiye kugira ngo abantu bifuza kuza hano muri Kampala bakabona ama apartment meza bamenye Muyenga wagwan. Hano kuri nivo ya mbere uri kubona, uraza kubona hano harimo Abanigeria, uraza kubabona mu kanya sinzi ko narababonye narabasuje hano. Warababonye? Yego abasore. Shaniya injira dukuriraho ku muziki kugira ngo bitaza kutudisturbing cyane n'amatara. So hano ni muri nivo ya kangahe? Hano ubwo turi muri nivo ya kabiri. Nivo ya kabiri. Wow. Iyi ni korodori. Wahagarara ngo hafi n'agatara kugira ngo ni ibyumba 2 na saro. Wow. Ubwo ndaza kubinjiza mu imbere kugira ngo muri kuno haba hameze. Noneho umusaza Valence ngira ngo yazamuka. Valence wazamuka kugira ngo dufatire hano. Hari ikibazo numva ashaka kubaza Safari. Tukiri hano hari ikibazo numva ashaka kukubaza. Kuva wagura ikibanza imyaka 8 irashize uracyubaka aho ngaho, tukiri aho ngaho ni iriye somo wahita utangira aho hantu? Isomo ngewe natangira aho ngaho nuko nutegeza ngo uzabona amafaranga na ba nyirayo barayabuze. Nta mafaranga uzabona, ahubwo amafaranga ubona uyu munsi niyo wabyaza umusaruro. Ukamenya uburyo ntabwo ari ukwera amafaranga ngaho ubona, ahubwo ni gute uyajera. Ngewe mfite
abantu b'inshuti zanjye baza muri Canada muri Amerika ndakubwira ni nk'umukire w'inshuti cyane ni umukire cyane yitwa JP sinzi ko namukubwiye ageze hano tukarya ukwezi kumwe tukarya $30,000 by'amadolari. Wow. Arara muri Serena President Suites twagisha Kigali tukarara muri twaraga muri Serena naho cyangwa Marriott tugatembera ahantu hose $50,000 mu kwezi kumwe. Wow. Urumva ukuntu tuba twatwiserera ahantu hose. Ni ukuvuga we yemera ngo kubera avunika cyane afite company ya construction abana amafaranga ariko njye nta nubwo ndi mu rwego rwe na gato. Ariko ibintu maze kugeraho birarutije. How? Ako kantu rero. How? Kuko njyewe ukuntu zingana napimye cyane mbona nazarengaho cyane. Kuko hari kapu y'amafaranga utagomba kurengaho. Urabona nko mu Rwanda ushaka gukora amafaranga ariko kugira ngo uzinjire mu rwego rw'abantu binjiza miliyoni 10 na 20 buri kwezi bizakugora. Yego. Ako kantu ahantu hakomeye. Ni kwa kundi ugenda uzamuka nimba mu cyumba na salo kibumbi 25 ukabona ukimazemo imyaka 5 menya ahantu uri kubara nabi. Burya buri myaka 3-5 hari ikintu kigomba kuhinduka mu buzima bwawe. Yego. Kandi ubundi abazi kubikora cyane mu mwaka umwe arahinduka. Cyambere tinyuka. Nimba wabaga no mu byumba bibiri ariko intambwe ntabwo ari kubaka gusa. Intambwe no kuva no mu cyumba na salo ukajya mu byumba bibiri. Kuko buryo baba wihagazeho. Urumva rero nabyo ni by'agaciro cyane gutinyuka no kumenya kutazabona amafaranga menshi. Yandi make ubona tangira gura itafari kuko aho utangiye hari ukuntu utinyuka. Hari igihe uvuga amafaranga mbonyaga amafaranga kugura sima ntegereze nzageze sima 20 cyangwa nanjye nona byo shiraho umukozi umwe cyangwa babiri niyo mubone tarangira ariko nta kibazo ni nayirangiza bazayirangiza cyane yasubira cyane suzayirangiza uretse ko atari yanyu iyi ni yanjye na mama wanyu numuzibeshe muzakore umwana ni bamaye ubwenge ukamujijura mwihorera ajye kwifatishiriza nibinanira no ubwo zabikigo ryabyemere gukomeza usunika umwana umushyiramwe amamiliyoni n'amamiliyoni ntabwo aribyo bizamugira umuhanga. Reka umwana ahangane n'ubuzima amenye kandi nanone nimugakunda abana banyu ku bigo mu bagira ibigoryi. Umwana nimba umukunze mukunde ariko umwana nakave kuri mama ibaze nk'urugero umwana akava mu gikoni kubera ko yamenye ikirahuri ari kurira kandi akakimenya yabishase mama yambwiye ati nuva kuri icyo kirahuri va kuri icyo kirahuri akakimena nyina akamukubita urushyi. Umwana yaza yirukanga kuri papa wa mukobwa wanjye rero ataba kwihorera oya njyewe ntabwo wangeraho gutyo ubwo nanjye mpita ngukubita ugasubira iriye cyangwa ugasanga umwana ategeka ababyeyi ngo kuri birthday ngo arashaka ibi n'ibi n'ibi cyane wasaba ngo ibi n'ibi ushaka. Urumva rero umuntu mutoze kugira gute mutoze kwihigira. Urumva hano harimo amasomo y'umuryango hano noneho birenze my hustle. Hano harimo amasomo y'umuryango umuryango uko ushaka ni wowe ubitegura uko ubishaka ni wowe ubitegura kandi utangira kare. Umwana nimba arengeje imyaka 16 buryo byarangiye byose bihera hahandi mu mizi. Niyo kenshi na kenshi umwana uzarebe hari nk'ingo zimwe na zimwe batajya batunga nk'ikirahuri suzizi umwana ibintu byose yarabimenaguye mu nzira bimaze nta kirahuri bagira mu nzu nimba inzu ari ikirahuri bakayimena ariko umwana w'umutoje akiri muto kumubwira ngo no mwashaniye cyangwa shani namubwira no gusa niyo niriwe mvunika uhoraza kumena ibirahure urumva bari ikibazo. Urumva rero umwana mutoze yakiri kare mukunde muteteshe nimba ubishaka ariko numwice numugira ikigoryi. Twakwinjira ukagira ibyo uturemo imbere kuko kuri iyi nivo ubwo wabonye ari dufite apartments 6 zose zigiye ziba 6 ubwo abari ibyumba 2 na salo ngiye kubinjizamo kuri apartment ku munsi tusaba $50 ariko icyo nshaka kubwira mwaho umuvandimwe nuramukuje ikikamara uzaze mu rugo aho uzaba ufite tuzafata yo ngayo ko turi bamwe tugomba kumenyana nta mpamvu ugomba kuzikamara ukajya guteseka iyo ngiyo hangana n'abagande kandi ndi hano ngwino hano uzicara tuzasangira ariko nawe uzaza uri mukuri nimba unayafite yazane tuyasangire nkwereke uko bayarya uzayazane tukwereke ukuntu tuyarya Ewan, tumaze kwinjira wakwicara hakurya kugira ngo kamera hakurya hara muri ra ntebe ubwo ndi hano
ubwo ukureba hano rero ni muziri urabona aho ngiye gucya zirangiye iyi ngira cyaburamo utuntu tumwe na tumwe ariko nayo urabona ko ugenda iganisha aho kurangira urebye aho ngaho cyese n'ingutemberezaho gatoya yego nta kibazo aho urebeye aho ngaha iki ni igikoni ubona dufiteho desk yawe wicazaho abantu bane kwicara ukarya uri muri salo urabona kari modern ntabwo ari bya bindi bya biturage kuko mashaka kugira ngo umuntu wese uvuye hanze cyangwa ufite amafaranga yabona ahantu heza ufitemo firigo ufitemo roaster niba ushaka kosa gukora ka bruschetta ufitemo agafirigo kawe ufitemo microwave yaman ukaba ufitemo aho utekera ukicara ukaba ufitemo televiziyo nziza urabona Sago TV ukaba ufitemo salon nziza wazana mu cyumba nubwo hano hari nk'umuntu ubwo nimubona adashashe ni mu gihe ikibazo wenda wegera hano gaturebe yego wabasobanurira iyi ntabwo irarangira neza araza kubifatanya umukwabyo we basobanurire then araza hano urabona harimo toilette harimo icyumba kiri aho ngaho akaba n'ikindi cyumba kinini cya master bedroom ari nacyo kinini aho ngaho yego ubwo wenda naza kwigira araza gufata amashusho kugira ngo abereke hanyuma hari ibibazo ngufitiye nka bingahe wicaye aho ngaho nifuza ko Shani na Shani bakwicara iruhande mugene mu mwicare iruhande mwicare iruhande rwa papa hanyuma icyo kibazo ndakimubaza mumwegere ariko ahubwo mumwegere ndagira ngo aho tugereje turi mu gace kitwa Mayihaso ni nagace tugira hano kuri Yago TV show nabwiye ko muzakomeza kubona good vibes only no bad vibes kugeza aho tugeze uyu munsi ni iki wabwira abana bawe kano kanya bari kumwe nawe barimo kubona ibi byose bamaze kubona inyubako bazi ukuntu papa yarwanye kugeza ahangaha tugereje ni irihe somo n'iki wabwira abana bawe icyo nababwira nuko umwana kuvuka ukamwita akarinda kura none akagera hagera nk'uriya muhungu wanjye mukuru wagize urugo akaba afite umugore ni urugendo rukomeye cyane ni urugendo bamwe na bamwe tutigeze tugira n'amahirwe yo kugira ngo tubone uko babigenza kuko niyo ntabwo navukiye mu muryango na papa nigeze namubonye kabiri urabyibuka na mama nawe nikurana nyokokuru ntabwo nari nzi kubana n'abana ni ibintu byatombora ukahangana nabyo rimwe na rimwe bikemera ariko njyewe nakuze nanga ubukene ko njyewe ubukene nabubayemo cyane buramvuna cyane ndavunika nkura nanga ubukene ni nacyo kintu natoze umuntu uwo ari we wese kwihanganira ubukene ahubwo uhagarara uhangane nabwo ubwo urumva rero aba bana icyo nifuza ko bamenye nuko nimba nagukujije nkashobora kukuha uburere nkakuha amashuri ndakwishyuza wakawunyishura kuko umubyeyi aravunika cyane anyura muri byinshi akavunika cyane ariko abana benshi ntabwo bajya bamenya kandi ukaba utanabarenganya kuko ntabwo ari inshingano zabo nta nubwo baba baragusabye kugira ngo babazane muri iyi si ariko biramutse bishobose byumvikana nuko umwana yamenya agaciro k'umubyeyi anyuramo kugira ngo uwo mwana ari cyo cyane cyane washyiraho nk'ababyeyi b'abamama urabona twebwe ubusanzwe no kuva na kera abagabo bajya guhiga aho bahize burya n'igihe bamaze kosa bakarya mu rugo batarahageza ibyo bavuye guhiga ariko burya umubyeyi ku by'ukuri nubwo nta mama nagize ariko hajya ko hari mbaza nari kumukunda cyane kuko umubyeyi aravunika cyane nubwo tuvunika mu buryo butandukanye twebwe tuvunika mu buryo bwa kigabo urumva tuhangana n'imihanda ariko umubyeyi nanone agahangana n'utubazo tutandukanye tudashobora no kugaragara kenshi na kenshi tuba tutanafite ishingiro kuri twebwe ariko muri ibyo byose no gushobora kubaka nabwo ni urugamba rutoroshye ubu maze imyaka 27 nubatse cyo nakubwira cyo ari aho maze imyaka nka 27 ngubatse ukaba ufite n'umuhungu warongoye uwo muhungu ukaba ugiye kuba bakwita sokokuru siko bagiye kunyitara ku by'ukuri bibaye ngombwa buri muntu yakaba agira igikorwa akora asiga muri iyi si cyo kugira ngo kizafasha abandi mu buryo kuko icyo gihe ku bwanjye manumva ufite inararibonye ihagije kuba rwagira abantu inama
uba waranyuze muri universite y'isi. Iyo rero ikibabaje nanone kenshi na kenshi abasaza bapfa nta n'ikintu bavuze. Burya kumara nk'imyaka umuntu aba yaramaze akahangana n'ababana akubaka ibintu haba bigaragara n'ibitagaragara akagenda atavuze, akagenda nta kintu avuze. Umuntu aba ari ikigwari, no nyaboneka mwabasaza mu bikorwa mwadufashije muvuga yaba n'amafuti muyavuge bazayirinde. Gusanga uzi amabanga y'ubuzima ariko nta muntu wayasangije kweri. Urumva atarakabazo ushobora kuyadusangiza hano bakagira abantu benshi biga kweri, kuko no kugeza iyo myaka yonyine uba warize. Yibaze nk'ubu ngubu intambara nk'aho umaze gucamo, nk'ubu uramutse utanditse igitabo kuri social media waba udahemukiye. Ba Shania bazaba bariba bahostinga kuri Software Canada Academy. Shania azajya abahostinga kuri Software Canada Academy, tumira abana mu ndimi zitandukanye, mu Cyongereza, mu Gifaransa, mu Kinyarwanda, kugira ngo twigane. Impamvu yize Kinyarwanda ndashaka ze kuvuga gato muhe mikoro. Yigumane ndamufasha yigumane yego. Kuko Shania yize Kinyarwanda na Shani biga Icyongereza, biga Igifaransa mu gihe gito, kandi barabimenya ku by'ukuri. Impamvu twabikoze nuko nashaka kugira ngo azagere kuri Safari wa kera. Safari wa kera nawe azagira amahirwe yo guhura na Shania uyu munsi. Icyo nshaka kuvuga, kuko hari abana batazashaka kugira amahirwe yo gutobora, ngo ari ibintu bibari hejuru bibafunze kugira ngo utobore unyure muri izo nzira nk'izo naciyemo. Urabona inzira zanjye zagiye zigenwa n'amahirwe gusa. Rero amahirwe kugira ngo asekere buri muntu wese nanone ntabwo byoroshye. Urumva rero aba ari urugamba. Niyo mpamvu ngiye ku bwanjye numva TV nitangira Shani agomba kujya ibyumba. Bundi wacu n'ibyumba sinakubwiye ko ari Rongwe. Agahera aho ngaho akajya mu Mutara, akahera aho ngaho akajya hehe mu majyepfo, mu majyaruguru hose, kuri wa mwana wigira arya bayita kangahe? 9 years. Ni 9 years. Urabona nka 9 years abari hano. Ba bana abandi bose n'abacu bose bari hano. 9 years kugira ngo azamuke ahangane n'uyu muntu. Birakaze cyane. Abakeneye Imana n'abantu kugira ngo ashobore kuhagera. Ariko icyo nakwizeza 9 years burya arakaze. Aho yafatishije. N'abarenga n'ijyarenga abo ngabo bana. Ndashaka kubwira urugero rumwe kuri call center yanjye hari hano i Kigali aho warahagiye, hari umukobwa nafashije. Namusanze ari umukobwa aho ngaho yifite ibibazo by'umwana mutafite imyaka nka 12. Akora iwanjye muri hoteli Ikabare, mfite indi hotel Rais. Ariko oza amashuka. Ndamufata namubwira ko icyuza amashuka ungana guke. Narambwira numva ibibazo bye, ndamuhamagara mbaza madamu wanjye nese umwana twamufata. Nanyemera ko twamufata. Umwana twabaga muri Canada, tukomeza kumufasha tujya gufata umwanzuro ko tugomba gutaha. Mu gihe twazi i Kigali rero umwana araza turabana. Umwana tumushyira ku ishuri ariga, yigira hano i Bugande, yigira mu Rwanda, ararangiza. Uzi umwana ubu ngubu ko ari manager wanjye muri call center. Uzi ko ari ishinze finances zanjye zose. Uzi umwana ko ashobora gukora ikintu cyose nakwifuza ko akora ku gihe cyo cyose, kandi nabanizeye ko agikora ku buryo Shania ashobora kumutelefona akamba papa nyo ndasinziriye, ariko uri ndaceka ahita avuga ati ndagiye. Shania wavuga ngo urasinzirira? Wavuga ngo iki? Navuga ko ngiye. Wavuga ko? Ngiye. Ati ndagiye. Wahita ujyayo? Shania wabigenza ute? Nagiye. Wajyayo? Saa 9 za nijoro usinziriye? Hoye. Urumva rero ufite big energy hano. The big energy, sibera? The big energy team. Yeah, for real, this is a big energy for real. Urumva rero icyo nashaka kuvuga, uwo mwana yavuye muri 9, namukuye muri 9. Burya nanone nukaba umuntu w'umukire cyangwa utera imbere cyangwa uhora usenga buri gihe ngo Imana igufashe, we nta muntu wafashije. Kandi gufasha umuntu ntabwo ari kunyura ku muhanda ugasiga ikiceri cya 10 ngo wafashije. Fata umwanzuro wemere guhangana n'umuntu, mukure mu bukene, umuzamure mu rwego rwawe. Sinkubajije ngo mugire umukire, we mushire mu rwego rwawe. Mu rwego rwawe no kuvuga iki? Arare mu nzu yawe, arya ibiryo bya, akine n'abana bawe, yigiraho abana bawe bigira. Urumva? None nuba mukukoza ibyo ngibyo barabe yemegisha ko itazazara. Gusa bibaza ngiye ko nyikura he? Ukiraho
iki kiganiro ni ikiganiro cyo kwinspiring ariko kandi ni ikiganiro cyo kwerekana achievement z'uyu mugabo my hustle cyangwa his hustle. Munyemerera abantu mwese muri kuri Yago TV show ndabibasabye, munyemerere duhe Safari indabyo ze. Yo, take your flowers man. Have your flowers. I receive. Fata indabyo zawe turaziguhaye. Let's take the flowers, guys. Yeah, receive. Indabyo zanyu kabisa. Safari tuguhaye indabyo zawe kandi reka nkubwire ngo congratulations. Thanks man. One more time, congratulations. Hari byinshi turacyafite byinshi uzasharinga abakurikira Yago TV show ndetse n'abakurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ndashaka no kwatembereza hejuru tuzamuka. Turagira nuko akavura kadukomye mu nkokora ariko turajyayo gusukira aho ngo turifuza gufata no mwanya ngo tugushimire. Mu izina rigari ry'abakurikira Yago TV show 600 na reka dufate no mwanya tugushimire ubuyobozi bwa Yago TV show bwose tugushimire kuba byonyine niyo nkuru uvuze y'umuntu wafashije kora muri hoteli yoza amashuka tarararara uyu munsi akaba akora muri company yawe akabagufasha. Sinzi niba iryo somo mwaryumvise, sinzi niba icyo kintu mwaryumvise. Sankorera aramfasha kuko ngo n'umukeneye kurusha uko nyeneye, kuko buri kwa gatano nibwo member nibwo mwembwa ngiye buri kwa gatano kurakaza mbese bitewe no kwakazi kagiye nibwo ambwira raporo ngo ayangaya niyo yabonese. Urumva ngenda mutegereza. Mega keep blessing you man. Urumva ngenda mutegereza ngo membe nk'ubusa unajya kumukora ngo ashobore kumemba. Ibaze none somo ry'ubuzima rikomeye cyane. Somo ry'ubuzima rikomeye cyane. Ntugasuzugura umuntu. Nzanamuzana hano, nzamuzana mu kiganiro tumwice tugane nawe. Afite story ikomeye cyane, nifuza ko yazayisaniza abantu. Ntabwo ari story yoroshe, irakomeye cyane, sinzi ko azapfa kwemera kuyisaniza abantu, ariko aramuse atinyusa akabikora byafasha abantu benshi cyane kuko nanjye story yaramfashije cyane. Burya abantu bafite story Yago mujye muhura n'abantu birakazi mukora ndabakashimira cyane. Abantu bafite stories zikomeye cyane, abantu banyuze mu bintu bikomeye muri yisi. Urabona twebwe tugwana intambara ariko tukagwana intambara zahe hagaragara kenshi na kenshi. Urabona wowe ugwana intambara kuri social media abantu bagukubita nawo basubiza, ariko ari wa wundi ugwana intambara mu cyumba nta n'umuntu uzi intambara agwana nazo, tazi bikomeye umuntu yifitiye, ariko akarengaho agaseka, akarenga agatambuka, akabona burakeye, ariko afite icyizere. Burya icyizere nanone ni ikintu gikomeye cyane. Unyemerere turacyari muri iyi wahaso, ni imbaraga zawe, ni ubukaka. Ndagira ngo tubwire imbaraga watakaje kuri ino nyubako aho igereye ahangaha, kuba hari inzu zigera muri zingahe zimaze kuzura zirimo n'abakiriya, byerekana ko igiye no kurangira n'ibyumba bikurikiraho. Imbaraga byagutwaye cyo cyuya wabize. Iyi nzu rero mbere nta nubwo nahakundaga, narahageraga nkumva burya ahantu hanyweye amaraso menshi cyane, narashize ibyuya byashiriye hano kuva mu 2006 wubaka umufaranga yose nari narabonye n'ibindi bintu byose nari naraguze, byose nagiye mbigurisha mbishoramo hano. Urumva ukuntu bo warahashiriye amaraso kabisa. Hano ntabwo ari ibyuya, ntabwo ari ibyuya, ni amaraso. Ni ukuvuga wibuke njyewe njya kuva mu Rwanda mu 2006 nje muri Amerika, njyewe naraguze akazu kanjye i Kigali. Nari nifite akazu kanjye, niho nasize madamu n'abana shema baraho ngo bakuru, ariko ucyakubwira ndako kazu ubu ngubu kari muri iyi nzu. Iyi ngiyi yarakariye. Nyamuneka nimugabona umuntu yujuje apartment, yujuje inyubako, yujuje ngo mujye mu mikino, umuntu mujye mumuhinda byoze. None hari kazi warasize mu muryango, iyi ngiyi yarakariye. None hari n'utundi twatundi bo waribiseho, hari ikintu ukuntu giteye, ariko noneho ari ukuntu aho gitangiye guhagarara gutera ishema, ukabona aho ibyawe byagiye. Ariko nanone kugira ngo ushobore kugira nk'intambwe uyitere, uri umugabo ukeneye umugore nanone rutura, ukeneye umugore nanone ugufasha bidasanzwe. Urabona ngo ngewe madamu wanjye yahoze ahangana n'abana, naravuze njyewe reka njye guhiga, twebwe dukora nka kera, system ya kera, abagabo bajya guhiga, abagore bagasigara ku rugo. Kuko nanone aho bigenze gutya, burya hari igihe mwasaraga, burya biriya bintu bya kera bifite isomo rikomeye cyane.
umugabo yajyaga guhiga yakurikiranaga ibiryo biri gutunga umuryango, ariko umugore nawe yasigaraga ku rugo. Urumva ko abaga ari akazi kangana, kuko uriya nawe yakoraga atikoresheje. Ariko ubu ngubu umugore n'umugabo bakora, hari n'igihe abagabo batakizana umusaruro kubera avuga ati nawe turazana ngana. None se kenshi na kenshi hari igihe umugore muba mushwana buri gihe ukavuga uti njye bamemeye mu 600 bamuhema 300, nanjye reka mubwiye ko bama 300. Urumva se wa musaruro igice cyose kitagiye. Urumva rero babishaka kugira ngo urabona no kurera bari abana akaba barakuze, akaba ushobora gukura umwana muri Afurika ukamujyana muri Canada. Abantu batabizi neza biriya bihugu by'Iburayi byarapfuye cyane. Muri iki gihe ngiye wari imiryango myinshi cyane na n'ubu mvuyemo muri Canada, ugasanga se umwana na mama we barabyakiriye ku muhungu we azana undi muhungu mugenzi we mu nzu bakajya mu cyumba. Urumva ukuntu binateye ikintu. Nuko ibyo bihugu bimeze. Ariko noneho ari nka famille imwe sindi buyivuge nayigiyemo ngiye birandenga. Ndamubaza ni mbabarira kubwanye nkubonamo ko gahinda koko. Mbabarire nimba nagutinyusa. Ngiye mbona utishimye. Ni kandi bimwe ndabikeka nariko ibindi simbizi. Byabiterwa n'iki? Byabiterwa n'icyo mbona. Arambwira Safari narapfuye. None ikintu yambwiye. Yambwiye ikintu numva ngiye no kurira. Yakubwiye ngo iki? Abantu bafite ibibazo muri yisi. Abantu barababaye. Hari igihe ugenda ukagira ikibazo ko yako waburaye, ariko ukaba ufite amaguru abiri ugenda uri muzima, ukabona ubuzi wabuhisemo. Arega abantu benshi ntabwo babuze akazi, ahubwo bahitamo akazi. Kuko umuntu wese ushaka akazi ko muri office n'isuka yayifata, se yayifata se. None akazi ko guhinga se kanahari. Kukuropa mu muhanda se sibihari, abantu babirirwa bakora mu mihanda se bahari. Ubwo buzi wasanga bakeneye n'abakozi. Ariko umuntu kuvuga ngo akazi singashaka nuko hari akazi abashaka runaka. Urumva rero iyi si iragoye cyane, ariko kenshi na kenshi twibaza ibibazo byacu ko bikomeye cyane kurusha iby'abandi. Tukunze kwibaza ngo njyewe ibintu mure nabyo muri iyi si munabyuza. Baramuse nkawo ngubu yago. Kandi nimba sinzi ko byashoboka nk'ubu nkakuha nk'ubuzima bwanjye tugaswikingaho gato. Yago wanyirukangaho ushaka kuvuga ngo duhingane nanone. Uvuga ngo fata ibyawe. Ni nkuko nanjye ari umuntu wambuga niwifuza kuba ubuzima bwanjye kandi ndamutse muhaye ubwanjye yakumva busharira cyangwa njye Yago ejo bundi mushiti yanjye yarapfuye. Uzi ikintu cyamwishe? Yamaze ukwezi n'ibyumweru 2 adasinzira. Anywa imiti yose ibaho. Afite mama iza biliyoni, afite amafaranga menshi muri iki gihugu. Aranira funeral muri Canada. Arambwira Safari mfatira ibitabo, mfatira ibitaro byari byose ndaje kuko ndabona ngiye gupfa. Atisigaye mbamagaze nkabona ibintu mu mutwe biri kugenda, kandi kuko aho udasinzira birumvikana. Iziko yagiye gufata indege akahita tahaguruse hano. None ikintu cyaneye agahinda nka ntababara ariko nka nishima. Yari yarambwiye Safari nimara kugeza biliyoni ati nzagutelefona nkubwire. Ubwo yari yaranefanya arambwiye Safari tuvuga ibintu byaratunganye, ati nta nubwo ari biliyoni imwe, ati rwose amafaranga uzaze nkubwire. Ariko ikintu kibabaje akimara gupfa na n'ubu turacyashakisha ibintu bye turamenya aho biri. Aribwo burangare bw'abagabo b'uwo munsi. Ugasanga ugura akabanza wihishahisha umugore kugira ngo impamvu warangiza ugapfa, ugasanga naho kaguze nta muntu n'umubizi. Somo ry'umuryango rikomeye cyane. Ugasanga utunze ibintu hirya na hino, urahishahisha hirya na hino, ariko ukibagirwa isaha n'isaha nta nubwo bizaribwa n'abawe. Hari n'ibisigara leta ikabihingamo biti kuko ba nyirabyo babuze kubirekeramo. Urumva rero nanone uci ugomba kumenya nimba ushaka kurya by'ibyawe n'ibyawe, ariko kubihisha ni kwa kundi himbwa inyama ikagukuramo ijya kuzihisha ahantu kandi uzimenya imbere yayo. Ugaragaje ko ari izimbwa ariko ugasanga imwe iri kujya kuzihisha. Urumva rero yakubwiye iki? Ari ikintu urugiye kuvuga cyo umuntu yakubwiye umuryango uherutse kujyamo ukabona umuntu afite agahinduka akamubonamo, yakubwiye iki? Yambwiye akantu gateye agahinda. Yambwiye ngo n'umugabo we ashobora kuba ari uko. Ni urugo wagiyemo
ubona umuntu ariko ndeba ubona umubyeyi nanubu ubona isharaza kwibona ko twaganiriye kuri Yago tuganira ibiki byose ajya tukurikirana n'inshuti yacu simvuze izina rye niyo mpamvu atazabinyishuza kuko mvuze story ye ariko simvuze nyir'ubwite kandi nawe nimba ufite story ya kanaka ngwino uyivuga upfa kutavuga izina rye n'uwari we sibyo ra ibaze yambwiye icyo kintu bitavugana ndasezeye ni kuko ibibazo ufite sinshaka kukubesha ngo ndakwicara iwane ngugire inama kuko njye birandenze kuko ngejeje njyewe aho ndi nuvuga ngo wenda hari abantu batigize bakurikirana story ni umuryango wagiye musanga umubyeyi ameze nk'uwishwe n'agahinda yishwe n'agahinda kuko turaziranye urabona uti byagenze bite urabona njyewe aho maze imyaka 20 muri Amerika no muri Canada ubuziranye n'abantu benshi mwakuranye yego ndambwira madamu wanjye njyewe nakuriye muri Amerika navukiye muri Amerika kuko niho namenye ubuzima niho namenye inshuti niho nakoreye inshuti niho nigiye urumva rero hari abantu benshi mwarakuranye rero abantu hari abantu tuganira nk'umwubwiye nk'urugero ibibazo muri isi ntabwo wabyumva ubwo rero ndamutelefona twajyaga tuvugana kenshi ariko nkabona agenda konje gatoya ndavuga nti ariko nimba ninjira muri Canada nzajya kubasura njyayo turaganira turiziga bose tugira gute umugabo ati ngiye ku kazi ntamubwira nti mushiki wanjye byagenze bite ariko yari yaranyandikiye mbere ati ese Safari ko mfite ikibazo atari ibintu numva naganira nkaruka mu mutima atari ko numva n'umugore ubwo yari yambwiye ashaka kugira ngo wenda ambaza ati nzabivuge ati kuko mbona nanone duceceka dukica imiryango yacu kuko nimba utagwanye ubutinganyi ni ukuvuga umwana wawe ntabwo azamenya ko ubugwanye ni ukuvuga azabona ko ntacyo bigutwaye kuko nta kintu wamubwiye urumva nimba mu nzu yawe abakozi b'Imana ariko mukwiye guhaguruka mukarwanya n'umwuka mubi mukwiye gusenga kandi n'ikindi bagomba kumenya nimba abatinganya ari benshi natwe abagwanya abatinganya turi benshi nimudufashe tuhangane nabo kuko icyo twihanganira ibibi kandi Imana yaduhaye ibyiza ibyo nabyo bitunanira guhitamo nibyo navuze ejo abantu baraza bagakora ibintu bimuka bakomera amashyi mukabakomera amashyi kubera iki no ikindi kibazo kiri muri iyi si abahanga ngo bigize abahanga banga kuvuga baraceceka ibigoryi birayobora bayobora isi cyane rwose ni gute wambwira muri iyi saha wowe ku bwawe wanga ikintu mu mutima wawe utagitoje abana bawe ukibaza ko kizacika kuko generasiyo ikurikiraho ni igomba kuzakora ibyo ukunda cyangwa wanga nibyo dushingiyeho ari naho njyewe burya nemerera cyane cyane perezida w'i Bugande hano hagarara uruhande rwe nushaka kunyice nanjye nzahagarara urwanjye nanjye simbishaka sinabikunda nta nubwo mbyemera kandi nimba warashoboye kubyihanganira uri umuntu w'umugabo ntugende ubyigisha abandi bantu ntacyo bitwaye nimba wagize umwana akabijyamo ukabona nta kuntu wabigenza witangira kubyigisha abandi ukabona nta kuntu wabigenza birumvikana wagize ibyago ku by'ukuri ni ibyago nimba utabibona nk'ibyago ku bwawe mbabarire ariko ku bwanjye umwana wanjye aramutse mubonye n'undi umukobwa wanjye shaniye nkamubona ajyanye n'undi mukobwa impamvu ndi kubivuga kugira ngo abyumve ni uko azi ko mbigwanye kandi ashaka ko mbimenya nejo bundi naramuka bigiyemo ko nzaba muvumye ariko umwana utamushaka ko ajya mu kintu bakivuma sibyo ukamenya ko ujye nejo hazaza habawe bazamenya kandi nima naho nabizira kubera ko nabigwanye ngo ababishize bafite amafaranga menshi bafite n'imbaraga ariko ayo mafaranga abantu b'Imana abantu bakorera Imana bo ntayo bafite abantu mukorera Imana muhaguruke nabo muhaguruke mu sponsoriza ababirwanya abantu mukorera Imana muhaguruke mutange amafaranga muri afite menshi nimba ya mafaranga namwe muyatange mu abantu rwo bavuga ngo ubutinganye burimo amafaranga ngo nicyo gituma abantu bajya mu butinganye no abantu mukorera Imana namwe mufite amafaranga nimuyahereza urubyiruko mushaka imishinga Imana ari kumva bidakwiriye muri Bibiliya si ibyemeza n'amateka yacu nayabizi ntabwo tubizi kubera iki tujya kubyakira ngo kubera muzungu yavuze ngo nutabifata ngo amafaranga ya runaka tuzayakata bayakata ariko imipaka ko yafunze mu Rwanda sikabayeho ubuse Burundi ko bafunga ngo n'imboga zavaga mu Rwanda nta muntu urya imboga mwagiye mutinyuka amateka kabigira ariko satani zikaza kabakanga neza satani akabakanga ngo nimwavuga ko batinga none koko abo banyagwa n'abagome nibo bambari ba satani nibo bambari ba satani abatinganye n'abambari ba satani nibo bantu bemeye simbavumye bemeye kuba abambari ba satani yego nanjye ntago ndega mbavumye ariko nibahagarike muhagarike abantu mufite Imana muri mwe muhaguruke musengere uyu mwuka mubi ushike muri Kigali kuki mujya gusengera ibindi bintu ubu mukawurengaho uyu bakawurengaho ukabona ari ikintu cyabaye gisanzwe ese wifuza umwana wako yaba umutinganye nimba utabishaka kuko kitabivugira hagaragara abana bawe ukababwira uti umwana wanjye ni ku ishuri niba bikwigisha uzatahe
niba kubwira ngo byihangane wabona muri Canada nibyo nakubwiraga muri Canada uzi ubu ngubu hari umumama ashaka kuzatuma yigisha ku mashuri muri Canada yarambwiye ati ikibazo kiri hano ati noneho uzi ubu ngubu ko mfite abana bitwaga nk'umwana akaba yitwa Aisha ejo akahindura akitwa Eric ati kabyakira kandi aho nibeshye nkavuga ngo ni shi baranyirukana ati ubu tufite ikibazo ati aho ugiye kuhamagara umuntu aho utazi izina rye uvuga ikindi kintu atari hi cyangwa shi uri kubyumva urumva atari ikigeragezo none ikindi kibazo mwarangiza mukabishyigikira ibyo bintu mukabishyigikira ngo ntacyo bitwaye ngo uyu yitwa Shani ngo ariko Shani ngakwiye kuba Shaniya ngo Shaniya ngakaba Shani ibyo bintu ni ibiki Imana ariko murimo murashaka kurakaza Imana aza kudutwika murashaka kurakaza Imana kandi bamwe batangiye gusharega bamwe batangiye gushira Imana aza kudutwika kuko nako Imana yaguha kwihitiramo ikintu cyoroshye kigaragara urumva kiri aho ngo nawe urebesha amaso yawe none ukajya kwiga univuna ngo urajya gusenga ibikizo kubibona sinkubwiye ngo nimba udashobora kujya ku muhanda byanga iwawe mu rugo nawe nimba uri umutunganye bikoreye mu byumba byawe kuko icyo ujya kwigisha umwana wanjye kuko ari ibintu bisanzwe kuko icyo tujya kubashyira kuri tukabikirwa mwikora ibintu bijyanye n'ibitajyanye n'imico yacu tukabyihanganira niyo mpamvu rero ngewe n'ubundi kenshi na kenshi aho ndi hano manumva nta muge uzabona hano muri Bugande barabikora wenda mu byumba byabo ariko uzamusanga bya bindi by'Ikigali yigira hano kuko sinshaka ko nimba ngwanye ikintu Shania nabona abagabo babiri basomana reka bizamugereho nk'ibyago nawe atangare ariko ntazabibone nk'ibintu bisanzwe urumva sinshaka ngo nabibona ababyeyi umuryango mukwiye guhaguruka umuryango muhaguruke by'umwihariko mwinjire mu bana banyu mwongere muganiriza abana banyu uyu mwuka ubutinganyi urakomeye cyane kandi n'abayobye tubayobore muratwara benshi n'abakuri muratwara benshi abamaze kwinjira ibi ndimo kuvuga barimo barabyumva n'abarimo guteganya kubyinjiramo murimo muranyumva cyane none yago nkubwiye ikintu kitagahinda uzi muri Canada ubu ngo muri Canada ikibazo cyari refugee abantu immigrants bari kuza bashasha babandi abantu bose bono muri Afrika burya none ari ikindi kibazo kimwe kinera gahinda abantu ba muri Canada no muri Amerika ko icyo batabwira abantu bo muri Afrika ko ibintu bihagaze kugira ngo umuntu nazisange yagiye uze abantu bari kugenda bakamara amezi 6 bakitahira ariko badatani benshi kuko abantu bava baratokoje byinshi badashobora gusubirayo ugasanga bibaye ngombwa ko amafaranga yakana kuyiba bikaba ngombwa icyo tuzagaruka kwa kundi kwanje kera rero abantu bagiye babwira abantu ibintu kuntu bimeze abantu arije bavuga ati oya nzajya gusura maze ndi uko bimeze wikwishuka ahantu Canada na Amerika nabwo hari ahantu ugomba kujya uyu munsi ubuzi bwarabuze usanga abantu ku muhanda barabuze akazi ugasanga abantu bari guteseka umuntu akakubwira ati nicuririzaga mu kaduka ati ubu ngubu sigenda aho ngo nta kintu maze njye ndakubwira n'umuntu duturanye hano ni inshuti yanjye yagiye muri Canada umuntu ukagurisha inzu yawe ukagurisha ikibanza cyangwa ugiye muri Canada burya ubuhombye kandi nimba urengeje imyaka runaka 40 wikwirirwa wigora imyaka yaragusize icari wanyu kuko nujya hari ahantu haza guteseka amashuri yawe ntabwo bazayemera ugomba kwiga bushasha